haba kukingora bwigwa haba ngo naho byatinda ariko ntibizahe koko ibyatitswe n'Imana bifite igihe bizasoramo biyava ngo ndetse uwo n'umuntu buntu na vino iramuriganya ngo ariko umukiranutsi we azobeshwaho no kwizera byonyine. Ubu abantu kuri kwarazimye abantu b'imitsi kinyoma abo ntibakundana abantu kubana amahoro byarabananiye. Niko Pawulo yavuze ngo niba bishoboka bwo Yohane mubane n'abantu bose iki amahoro ariko ngo natumye no gufasha ngo mugereza agenzanye ngo ariko cyane cyane abo mu nzu y'abizera abantu bigize nk'ibihazi babaye inyamaswa aho kumvira Imana bumvira imbaraga zabo ariko hari doda tutazarenga hari imbaraga z'umuntu zigute zirangirira ariko biravuga ngo mukiranutsi we azoshobora no kwizera. Imana yitega guhemba abakiranutsi no guhana abanyabyaha. Shuti mutwumva bari mu by'amahanga abari ndabatangariza kongera gusora mwumvyavuze ngo sura ku isoko ca bugufi wamutindiwe Yesu akweze hiki ibyaha. Abamo bavuye kuri Loti waryamanye n'abakobwa be akabatera inda bakabyara hungu niwe twahavuye mu intamba turwana ya buri munsi n'imbaraga z'icyaha ko birava ngo ahigwa afite inzira zigisha n'imitima yabo bageze mu gikombe cyitwa baka bagihindura ahantu h'amasoko mu yandi magambo bahindura bitari kujya kubaho bivuga ngo abakobwa batanu b'abanyabwenge n'abakiranutsi bemeye gutegeza uyu muntu ari mu nzira agakiza araruha icyambere ibyabisi bakunda kumana bibujijwe. Manga ravuze ngo uteye imbuto akabona isaruye yumva ibyo akoze ari ibyo ariko ubu yatanzuye yaravuze ngo igikwiriye nuko nyiri gutera imbuto atari we wese ahubwo heza uvomerera. Bivuga ngo nubwo twebwe tuyaze kuvuga ngo dufite ubwenge ariko hejuru ubwenge bwacu hari ubwenge bukomeye ubasha kunetereza ibyo byose. Nicyo gituma ubuzima bw'umukristo akwiriye kwirata Kristo wenyine. Biriya ngo ntagire ubasha kugira icyo yirata kwirata ko yamenye Imana byonyine. Bivuga ngo nubwo abantu bifata nka tolerance ariko igihe kizagera ibive mu magambo bijye mu bikorwa kandi igihe turimo tubamo kitwemeza kwisi iri kutubwira ngo bye. Iyo umuntu ari umuhanga akagenda nk'ugayitse igihe cyo kuvuga ngo bye. Iyo umuntu yagaragara nk'ugomba kuboha agasuzugurwa igihe nisi kubwira ngo bye. Kuri ibyo byose ukwiye kwishikiza ku Mana yonyine. Imana ishimwe cyane rero badukurikira ku Ivuko TV turabashuhuje abari mu kigo kirimo cy'u Rwanda abari muri Amerika Iburayi Canada Buholande Bufaransa Ubwongereza Tanzania Burundi Bugande bose twifuje kurirwa n'Imana bari Mozambique badukurikirana abari mu Bushinwa Imana ibaho umugisha n'abari muri noge mu mujyi mukuru wa Amerika nabo tuyo tuvugana mukadusura turabifuriza kurirwa n'Imana nubwo ibyago ari byinshi ariko Uwiteka tuba hafi. Ndagiye ngo dusome ijambo ry'Imana riboneka mu butumwa bwiza bwese kwanditswe na Matayo. Benshi bazi ngo kwivanjiri ntagatifu kwanditswe na Matayo. Aya magambo n'ubwanditswe na Matayo ariko yavuzwe na Yesu. Ndagiye ngo dusome ibyanditswe igice cya 24 umurongo 35 haravuga ngo koko ijuru n'isi bizashira ariko amagambo yanjye ntabwo azabaho inyugute n'imwe cyangwa agace kayo gato. Amen. Amen. Ibyanditswe byera bigira umumaro wo kutwigisha ariko cyane cyane tubihagazemo. Uyu munsi isi dusaba gutwara ibintu bitanu. Icyambere ni ukugira ubwenge bwo mwisi ubwo bufite burangirira bukazima. Icyakabiri ni ukugira ubutunzi ugahitinga ukamamara. Ibyo nabyo yupfuye birazima ukibagirana. Icyagatatu ni uko wowe abantu bari musuko kwawe. Ibyo nabyo ngira ngo uravuga hari utagomba kurenga. Icyakane nuko umuntu yumva yabaho nkuko abishaka. Izo ni imbogamizi zituma umukristo atakaza karite aho yangire kandite ugasanga yagabanutse yagiye pomoro. Biradukwiriye kuwamenya ubwenge nuwakiranuka agakora neza akwaha Imana. Yesu avugira ijambo abwira bigishwa yashaka kwemeza ko hari igihe bahagazemo hari n'igindi gihe kizabamo kikaba cyo kubabaza no kubarwanya. Hakamuri gihe cyo kwemeza ijambo ry'Imana kwibyavuzwe n'Imana ndetse n'abahanuzi bisohoye. Hano dusabye araduha ngo ijuru n'isi bizashira ariko amagambo y'Uwiteka ntazabaho inyugute n'imwe cyangwa agace kayo gato. Byanze bikunze niba ari umugambi Imana agambiriye guhemba abantu izabahemba. Niba ari umugambi Imana agambiriye guhana abantu izabahana. Principe y'Imana nuko umuntu aba mukuri akagenda mukuri yarangiza agasengesha umwuka iteka. Buriya iyo turi wacu mu mubiri dukora ibintu bibiri. Turiyizera
aho kwizera Imana. Iyo ni impamvu ya mbere idushyiraho towa cyangwa se ituma tugira ibibazo n'imbogamizi. Indi mpamvu ya kabiri, kutifuriza mugenzi wawe ibyiza. Indi mpamvu ya gatatu, kwitwa umukristo ariko udafite imbaraga z'ubukristo. Iyo ni tension. Impamvu ya kane, nuko wagumye kuri umukristo ukagira ishusho yo kwera ariko ugahakana imbaraga zako. Ni nabyo Pawulo yavuze yandikira Timoteyo, aramubwira ngo mu minsi y'ibihe bikuye abantu bafite ishusho yo kwera aho kubakana imbaraga zako. Abwira Timoteyo ngo Timoteyo mwana wanjye, amagambo wanyumvanye uzayakomeze kugera ku iherezo. Biriya ngo nemera kugera ku gupfa, bisobanura ko kugupfa nuko uzabonye umugani w'ibyo wakoreye. Imana ishimwe. Yesu rero abwira abigishwa, avugana nabo. Nusoma neza muri Matayo igice cya 8 umurongo wa 22 kugeza 32 uzabona amagambo Yesu yategetse agaragaza ko azaho igihe kigoye ariko ikizagira agaciro ari ukubaha Imana no gukiranuka. Ibyo byonyine. Rero ijambo ritubwira ngo ijuru n'isi bizashira ariko ijambo ryavuye ku Mana ntizavaho inyugute n'imwe cyangwa agace kayo gato. Bibiliya naho yavuga ijambo ryoroshye ariko barikomeye. Bibiliya niho yavuga ijambo ryoroheje hanyuma yandi ariko ni ijambo ryagutse koko Imana niyo manager ibyo tuvuga, ni nayo izakontorora. Iyo abantu bakora imirimo ya leta, iyo audit yaje niko umenye ko ari abakozi cyangwa atari bo. Uwapimaga ibiro 100 abapima nk'ibiro 3. Kuki batinya amaso abantu ntibatinye y'Imana? Muri Luka igice cya 12 havuga neza cyane. Yesu yabwira abigishwa, yabwiye ngo ndababwiye ngo mubanze mwirinde umusemburo w'abafarisayo ari bwo buryarya, kuko nta cyatwikiriwe kitazatwirwa ngo nibyo mwavugiye mu mazanyu imbere bizumvikana hejuru yayo. Amusori kuko tufite ikibazo cy'ikirere ko nta kibazo, Imana ntihinduka. Rero abibabwira abwira ngo mubanze mwirinde umusembo w'abafarisayo ari bwo buryarya kuko nta cyahishwe kitazamenyekana. Bisobanura iki? Gutentebuka. Bisobanura intege nkeya. Bisobanura uyu munsi mbabaje mwebwe ibintu 10 bibanejeje ntabyo mwabona, n'abanyamakuru bafata ishusho bibabaje ntabyo babona, ariko mbabajije ibibazo 10 cyangwa 200 bababaje bose batera ikidore. Bivuga ngo isi ni sitarago, ni ndende, ntacyo wakora ngo ivuguruze, nta nicyo wakora ngo ihindure. Ariko Bibiliya itubwira ko kugira ngo tuzabeho tuzabashwa no kwizera byonyine. Ibyo twirira tubwenge byacu cyangwa ubuhanga bwacu ibyo biri ku iherezo cya byose bigiye gushira, kuko umuntu wese utunzarira nk'udatunze, uwizera nk'utarize, uhingarira nk'udafite isambu. Nicyo ngo igipimo cy'isi ni monogose. Waba uri umuhanga isi kugabanyaho, waba uri umunyembaraga isi kwambura imbaraga. Igifite kivuze ni ukuta ku ijambo ry'Imana. Kuko ijambo ryatubwiye ngo ijuru n'isi bizashira ariko ijambo ryavuye ku Mana ntabwo rizavaho inyugute n'imwe cyangwa agace karyo gato. Mu yandi magambo ntabwo rizahinduka. Naho abantu bataryizera noho abantu bacyanirwa, ijambo Imana yategetse niko rizamera. Ni nako Yesaya yahanuye mu bice 55:6 yavuze ngo mubanze gushaka kutegeka ko bigisha ko abonwa mu mwambazi akiri bugufi, umunyabyaha areke ibyaha bye, nukiranirwa agarukira Imana kuko izamugira imbabazi. Yesu avuga ijambo niko Yesaya yahanuye nawe ahango nyamara nkuko imvura na sheregi bimanuka biva mu ijuru bikaza bigatosa ubutaka bw'umuhinzi bigaha umubibyi imbuto, nushonje bikamugara, niko ijambo riva mu kanwa k'Imana rizamera, ntabwo rizagenda ubusa ahubwo rizaza risohoze icyo Imana yaritumye. Aya magambo naje kuyahuza mini avuga ngo nuko dukwiriye gukiranuka byanze bikunze kuko ijambo ryavuye ku Mana ntabwo rizahinduka, naho abantu baritetereza, naho abantu bataryizera, ariko ijambo ryavuzwe n'Imana byanze bikunze Imana izaheza buri wese umugane akwiriye guhagaramo. Imana ihimbaza. Shiti mudukurikira muri aka kanya, hari ibintu bitatu wakwiye gutunga mu buzima bwawe bizatuma naho mu isi wababara ariko kumanuka zishimye. Mbabwije ukuri ko ijuru ririho n'ikuzimu hariho, ahubwo twebwe turi wacu mu mubiri dutekereza nabi. Iyo turi wacu mu mubiri dutekereza kubana neza. Iyo turi wacu mu mubiri tuba dusinziriye igihe kinini, uzasanga dusterega mu byo twakoze ngo iyo mbimenye, ariko bugiye yiri gisubira inyuma. Isaha itaye igihe ubasha kwisubiza ku gihe, ariko bagenzi igiye imbere kwisubiza hasi ngira ngo ni question mark. Dukeneye gutunga umutima w'iki w'imbabazi. Yesu yavuze ijambo ry'ubwenge hava ngo nitaho ni umukene ufite umutima umenetse agahindishwa ubukemurire akakunyizera. Yesu rero avuga iri jambo ahaba ngo kuko byavuzwe n'Imana
ntabwo bizahinduka kandi ibyategetswe ntibizatinda kukigeraho niko umwanditsi yavuze naho byatinda kuza ko bizaza. Habakuki hari ijambo yavuze ry'ubwenge mu gice cyaho cya 2 umurongo wa 2 kwa 5 yavuze ngo Habakuki genda uhafata ibyereka ubigaragaze kumba kugira ngo umuntu wese ubisomye abyihutire koko ibyategetswe n'Imana ntibizatinda kukigeraho naho byatinda kuza ko ntibizahera kandi ntibizabeshya ahubwo bizasohoza. Bivuga ku murongo wa 5 havuga neza cyane ngo ari ku mutima wowe ntumutunganyemo wishize hejuru ngo ari ku mukiranutsi w'Imana azobeshwaho no kwizera gusa. Habakuki yanika ijambo yagaragaje ibibare mu Kristo agaragaza n'ukuntu isi izabihagaze ngo ari ku mukiranutsi we azobeshwaho no kwizera byonyine. Tuvuge cyane ngamina kugira ngo ugere mu gihe cy'Imana nuko wizera, kugira ngo ubeho nk'uko Imana ishaka nuko ukiranuka. Nicyo cyonyine aho tugeze ni finderomo. Iyo isi yamaze kwapurika amategeko ntuyubahirize wisanga muri tenke. Iyo isi yamaze gufata ijambo rivuga ngo genda gutya ntubigende urapfa byanze kunze, ariko biritwereka ko Imana yo ntago ari kubigenza, idutegereje ku munsi w'amakuba n'iki n'uw'ibyago. Kuko Imana itwihanganira idashaka ko hari n'umwe warimbuka, ishaka ko dukizwa. Niyo mpamvu bivuga ngo umunyabwenge akwiye kwita ku iherezo ryiwe. Tuvuga cyane ngamina niyo mpamvu ijambo ritubwiye ngo ibyavuzwe n'Imana ntabwo bizava inyugute nimwe cyangwa agace kayo gato. Dukwiriye gukiranuka kugera ku rwego Imana twishakamo. Amen. Uko Imana dushakamo nuko tubana b'Imana. Mbese abayuda barusha icy'abana. Icyambere baraboneye, icya kabiri bafite ibyavuzwe n'iki n'Imana, icya gatatu bafite ibanga abisi badatunze nubwo abisi ari abatunze. Dufite Kristo. Kuko muri ubuzima tubamo umuntu yagaragaza ko ntibikunda ibintu nubyereka amafaranga ntibikunda, ukabyereka barize duro ntibikunda, byereke Kristo. Amen. Niba ibintu byanze gucamo ahantu hanyuma hasigaye ukugereka Imana. Ijuru n'isi bizacira ariko ijambo ryavuzwe n'Imana ntabwo rizava inyugute nimwe cyangwa agace kayo gatoya. Igihe kimwe turi muri Kongo ndabyuka ahantu bita hafi ho saa gatanga ku bantu bageze uburenge bwa ariko wazampa gasubira iwacu nagera Mana nazagushima kuvuga biroroha. Bavuze ko ngo inyama yoroha ikanushya kwiteka n'ururimi. Iyi nyama tw'ururimi gukora irihuta ariko gusohoza imigambi ni kibazo. Umana umuntu wese arasenga nkuko byuma n'umupagana hamagara Imana ntabwo utwaza ngo uzisware nuzi igiswahili yasigaye kumva ko avutse Inyarwanda kubera situation. Rero isi rero iradushuka ariko imwe yatubwira ngo bye yibona ibintu byose byaziraga abantu bamaze kubizirura. Niyo mpamvu yatubwiye nyamara ijuru n'isi bizashira ariko ijambo ryavuzwe n'Imana ntabwo rizava inyugute nimwe cyangwa cyo. Ijambo Yesu rivuga yagira ngo abwire itorero ko rikwiye gushikama kandi gakiranuka. Rero ndiye kubabwira iki cyo ngambiriye cyane kuri jewe nuko babwira ngo nyamara ijambo ryavuye ku Mana rigiye gusohora. Ibi byose turimo murese kugenda yivugisha avuga nkuko abyumva nuko arasitarago ariko igisubizo cya nyuma ni Kristo. Inavuze ngo byose nubyereka amafaranga bikanga ukashyiraho kwenye bikanga hasigaye Kristo nyine. Kuko ntabwo umuntu wize duruwa ntiwamucya muri education, uwize education ntiwamucya muri duruwa. Ubundi duruwa ni amategeko, education ni ukwigisha. Ibi bintu biza gute biratandukanye birahabanye kuko mu kwigisha hazamo imibare ariko muri duruwa ni uburenganzira. Mbese ukeneye uburenganzira ntandi wabukura uretse ku Mana. Ijambo ry'Imana nubwo abantu batabyubaha igihe kirageze kugira ngo risoze Imana ritumye naho abantu batabyizera ariko Imana izasohoza ibyo kambiri. Ukiri mugambi Imana usanga abantu barikozeho uretse numva agomba kuhoneza ariko ubuzima bwacu toho bumeze nk'akarabo. Buriya karabo ngo iyo kamaze kurabyo bikarenza iminsi 5 kahita gahunguka. Doko uyu mubiri twambaye wakanya gato ariko ubugingo n'ubwiteka byose. Yesu abwira abigishwa igitabo cyanditswe na Matayo ndivuga ngo byanditswe na Matayo gisana ibintu bibiri bivuga ngo ubutumwa buza bwandikirwa ubwami kugira ngo butazasibangana. Ikije muri sobanura rero abantu bashafata bira nk'ibintu bisanzwe ariko bira n'ijambo ry'Imana kuko ijuru n'isi bizashira ariko ijambo ryavuye ku Uwiteka ntabwo rizashira, ntabwo rizavaho inyugute nimwe cyangwa agace kayo gato. Rero Habakuki Imana iramutuma ramwe ngo Habakuki genda wandike ibyanditswe
ubigaragaze ku mbaho yandi ubyandike ubigaragaze kugira ngo umuntu wese ubisoma abyihute koko ibyategetswe n'Imana bifite igihe cyo gusohora bizasohoramo haba kuki ngo arabwirwa haba ngo naho byatinda ariko ntibizahera koko ibyategetswe n'Imana bifite igihe bizasohoramo biyaba ngo ndetse uwo n'umuntu buntu na vino iramuriganya ngo ariko umukiranutsi we azobeshwaho no kwizera byonyine harageze kugira ngo ibyategetswe n'Imana shuti banyumva bibace gusora nubwo abantu batabyitaho ubu abantu kuri kwarazimye abantu b'imitsi ikinyoma abantu bakundana abantu kubana amahoro byarabananiye niko Pawulo yavuze ngo niba bishoboka bwo Yohane mubane n'abantu bose iki amahoro ariko ngo natumye no gufasha ngo mugene zagenzanye ngo ariko cyane cyane abo mu nzu y'abizera dukeneye umutima w'imbabazi dukeneye gutunga Kristo dukeneye kugira ngo ijambo ry'Imana rikure mu magambo cyo mu bikorwa koko ibyavuzwe n'Imana byanze kunze bigiye gusohora rero ikigiye murimo amatorero bakristo bene data tuzi mu gihe cy'ubuhenebere tuzi mu minsi idasanzwe ariko biri yavanga umucyanutse azabishwa no kwizera muri Mateyo cya 25 hano ku murongo aho wa mbere bwaneza birivuga abakobwa 10 batanu bari abanyabwenge ariko ngo abandi batanu bari abapfapfa rero ngo umuko atinze bisobanura Kristo ngo barahunikira ngo abanyabwenge bafite amavuta mu merezo zabo basinziye mu cyane n'ijoro utokora bavanga nyamara ngo umukoraje babandi bapfafara batayikizemo amavuta ngo bakongeje biranga babwiye ati atari ko mwadufasha ati oya twaguze mwigiye mu bahanjuzi ngo bagenda nk'abagiye kugura ngo bafite ngo abiteguye binjana n'umukwe ngo ngizanye ko bavate simbazi bakubitirwa hanze bivuga umukristo wagomba kwitonda ariko nta kiranuka dukeneye gukiranuka byanze bikunze niba biri tuvuga ngo umukiranutsi azobeshwaho no kwizera ni igihe twita ku ijambo ry'Imana abantu bigize nk'ibihazi babaye inyamaswa aho kumvira Imana bumvira imbaraga zabo ariko hari dota tutazarenga hari imbaraga z'umuntu gute zirangirira ariko biri avuga ngo umukiranutsi we no kwizera muri Zaburi 15 umurongo wa 16 habango kuko ijuru ari ry'Uwiteka isi yayiha abantu abapfa nibagishima Imana cyangwa bamanuka bajya hategeka mu rwago ngo ariko tuzadushima Imana iteka ryose niko umwanditsi wa Zaburi yavuze kuko ikuzimu nta mirimo nta n'imigambi tucyambaye umubiri twapuraninga bigakunda ariko tumaze utandukana bigize biba birangiye niyo mpamvu Dawidi yavuze ngo nyamara wikoreze Uwiteka urugendo rwawe nibwo imigambi yawe izasohora reka twite kuri ibyo shuti Imana ibahezagire bifurije guhirwa ijambo ry'Imana ntabwo rizashira ntizava inyugute nimwe cyangwa agace kayo gato intego y'ijambo no gukiranuka icyo nabatangariza nuko ijambo ryavuye ku Mana rigiye gusohora icyambere Imana yiteguye guhemba abakiranutsi no guhana abanyabyaha shuti mutwumva bari mu bihugu by'amahanga ndabatangariza kongera gusohora mu byavuze ngo sura ku isoko ca bugufi wamutindiwe Yesu akweze hiki hibya icyaha cyagujije imbaraga bone twe twumushene nabwo ijambo rikomeye aho ahantu abo mu bavuye yusaba mu itangiye 19 abo mu bavuye kuri Loti waryamanye n'abakobwa be akabatera inda bakabyira hungu niwe twahavuye mu wamo intamba turwana ya buri munsi n'imbaraga z'icyaha fatije kwakira abantu tukabasengera si kuri telefone gusa n'uburyo bwiza inama kandi tuvuga Imana wikora kuko mamya mu gitondo nakira umuntu w'i Kigali ambwa ati waransengeye anacimbire bahanuzi benshi ariko abantu zose nahuye nabo niwe muntu wasengeye indwara arwaye ageze nubwo agindera byaranze bamuha imiti biranga no kutwita biranga mu gitondo mamageza 19 mbira ngo ubu pastor narabyaye mfite imana kandi yanakize ndagushimiye kandi nitego no kugushima muri ufatika mu muco wa Kinyarwanda bivuga ngo ijambo ry'Imana ryizeye rigira umwe wo kukwigisha no gusobanura byukuri uwo mudamu n'umuntu wize n'umuhanga n'umunyabwenge akora akazi gakomeye ariko yagejeje bigira gute byanga gucamo ariko duseze biremena mu izina Yesu rero abantu ntabwo kugira ngo tubabone duprofite ntabwo tunabishyuza abantu bashobora kutubikira ntabwo tubikiza ntabwo bava ngo rise ngo ngufita ngaho ya iyo umuntu tugeze imbere turamwakira tukamusengera kandi by'Imana ivuze abari byo igihe kimwe umushini wo mu kazi ngo acumbikire Risa nusoma ijambo ry'Imana sanga ko niko biri tubwira ngo maze kumucumbikira ngo Risa yumva rafashijwe ubundi mateka ubundi abahanuzi batungwa n'abantu nuko kigiye babicurutse bakabikira mu biguzi ubundi umuntu w'Imana biri avanga umukiranutse atungwa n'imirimo yize gute yakoze nuko abantu batabyitaho Elisa ngo ariko umushini mu kazi aramucumbika kandi umushini mu kazi yari afite umugabo birivuga ngo yari afite umugabo ariko umusaza umushini mu kazi garagakora afite abana ariko atarabyaye umuhungu ngo arangije Elisa agiye kugenda abaza umugaragu we Gihazi atariko umushini mu kazi n'iki twamwitura bamaze ngo ushaka kumenyekana ku mwami cyangwa kumenyekana ku mutwe w'abasirikare
havuga ati ndashaka kubera mu bacu birivuga ni mu bakristo ni mu gukiranuka ni bana b'ubugingo Imana ihimbaza kuko wamenyekana mu isi ariko mu ijuru ntubuzwe iyo wamenyekanye mu isi ugahitinga mbere Imana buriho kweshena Imana uri ikibazo ni ngombwa kugira ngo umenyekane mu ijuru nirangize kumenyekane no mu isi ngarangije ngwabwa ate koga umwana mu ngafatoya ibyo wibeshye umuja wawe kuko uyu mugore yarakuze kandi umugabo we yari umusaza ariko Elisa nk'umuhanuzi donc Imana igiye gukoresha itegeko ahantu tugeze abantu bumvisha ubuhanuzi barabwe ntibagira bumva ariko Imana igiye gukoresha iki itegeko kugira ngo ibyazo bisohore ngwaraje bamwe ati rero wa mugore we ni wakubyara umwana w'umuhungu ngo Elisa nigendera amaze kwigenda biri twereka iki uyu mugore yaje gutwita ngo umwana w'umuhungu aramubyara umwana amaze gukura ngo asanga se mu cyari gusarura imyaka ngo kiyaje ngo abwe papa ngo mutwuranyije ise ngo ategeka abagaragu baramujyana pamaze kumujyana ngo n'indogobe ngo umugore amujyana mu cyumba cya Elisa ngo amaze gupfa ku gicamunsi ubu ni nka saa 10 cyangwa saa 9 ngo amaze kumushyiraho rero ngo ahamagara mu gatinyuzi indogobe n'abagaragu nyigendere atese ugiye ati ngiye gushaka umuhanuzi ngo ntari giye cy'isabato cyagiye gutamba ibitambo mwabona ngo usanga umuhanuzi uyu Elisa yagiye ishiro gusenga aho umusozi w'Imana ngo aragenda rero ngo uyu mugore ngo agiye amaze kujyayo ngo akigeraho ngo ataragerayo ngo Elisa arambura amasere bakuri burya Imana irayishura niyo mubuze umwuka w'Imana ngo abahishuri ntacyo muri cyo ibyo mwavuga byose naho mwakwiga ubwenge n'ubwo mu mazi mukabuzana ni zero ngo aragije Elisa ngo arambura amasere bakuri ngo abwira Elisa ngo genda abwira Gihazi ati Gihazi ndebere uriya mugore kwambwa atereko umugabo waraho n'umwana ngo umugabo ati namahoro ngo atambuka kuri Gihazi wundi yari umugaragu wande wa Elisa ngo amutambuka ngo agenda yakubengeye Elisa kamufata ku kuguru ngo Gihazi ngo kuko ari umuntu ubuka itatanya kumusunika ngo Elisa abwira Gihazi ati umugore mwihorere afite agahinda gakomeye kandi kabije twiteka yabimishe kuko anyafata inkoni ahireza Gihazi kujya kuyimukoza umugore amwe atumva handika nkubwira kure Imana n'ubugingo wakorera wamaha mwana ntamugusabye none singusiga ngo Gihazi agiye kukoza kuri mwana inkoni ngo ntiyazuka ariko Elisa agezeyo ngo aramusenya nabwo ntiyashyuha ngo ngiye gusaba kabiri ngo arashyuha ngo ariko amaze gushyuha ngo ntiye gute ntiyazuka ngo Elisa yagumye arasenga asenze wa gatatu ngo aratamureta ko kira uyu mushimye mu kazi mpamvu agiye mugisha kuri Elisa nuko yamutitije dukeneye gutunga Imana mu buzima bwacu ukatitiriza kuko nusenga ugatitiza Imana izagusubiza mu izina rya Yesu murakoze cyane mvuze byinshi rero ariko birakwiriye ko tubana n'Imana nkuko byanditswe reka dusenge abatubaza ibibazo tuzabasubiza turahari mujye mu mwanya muhamagare ku matelefoni mucye muri comment mugaragaza ibimenyetso mwifuza tuzabasubiza mu izina rya Yesu turahari tuzagiye igihe tushyire live tuye tuvugana turebana ndabibijeje murakoze reka dusenge Mana ndagushimiye urakoze kutugendeza neza sengeye abagabo sengeye abadamu sengeye abasore sengeye abakobwa abari mu kigo cyo ndetse mu gihugu cyo hanze bafite ibibazo bitandukanye ibintu byanze gucamo ndavuze ngo ibitagendaga bigende ibituze byuzure natumbiraga z'ijambo amajwi abarwayi indwara zaba guse abarwayi imikoko abarwayi amaguru abarwayi imitwe ndatura ijambo ndatura devrasi ndica karande imbaraga z'abadaimoni myukavuye kuzimu ndayambura imbaraga ndaneutralize imbaraga z'ibibazo imbaraga z'ubukene imbaraga z'uburwayi imbaraga z'intambara ndazihagarika ndahagarika ibyago ndahagarika amakuba ababuze bakibone ababuze gusuka basubizwe abantu babuze urubyaro batangiye kubyara nawe mu nyama yo munda uri mu nyumva impyiko zawe zaranze ariko uri muri cyo gihugu cy'amahanga wakire gukira wakire inkomezi wakire devrasi no wagwaye umutwe wumva video utangire kwakira impinduka mu buryo budasanzwe ubuze ubyara ronke mu izina rya Yesu nirukana ibyago byose byatwazaga igitugu bakire inkomezi nkuko byanditswe ndagushimiye Kristo mu izina rya Yesu Kristo amen shalom shalom shalom